ije gutekera abantu bayo. Imana nishimwe ko ari umukozi w'umuhanga. Ubutumwa Imana ijya kubuma yarambwiye ngo mbwira abantu bayo batindanye nayo. Irambwira ngo nze mbwira abantu ku musozi nk'uyu mbabwire ko Imana ije kureba abantu bayikoreye by'ukuri. Uyu ari umwaka w'ibisubizo ku buzima bw'abantu. Iyo umunyu utarimo ntago biryoha. Mbibutse ko umunyu ukayutse umaze gukayuka ntago wasenga ngo bikunde, nta nubwo wavuga Imana ngo bikunde, biba bisaba ngo ubufitemo n'umunyu. Irambwira ngo kandi ibyo bintu uzabikore mu bimenyetso babirebeshe amaso yabo, isi yose birebeshe amaso. Sado basi ngenge irahagurutse ihagurukanye uburakari bwishi bwo kuza guhana abantu banze kubana n'Imana, byo kuza abacuruzaga amamiliyoni menshi, kandi irabambwira ngo ibohereje igihombo kishi. Ala serebo sanse rabirado ansai rabirozomene sanse rabirozomene konta. Imana ishimwe. Irambwiye ngo irakuburaniye ku musozi utuyeho. Irambwiye ngo irabanitse kandi izanye inkoni yo kubakubita, niko yavuganye nanjye. Irambwiye ngo ije kuguheha nkweha amabyi, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Ije guheha nkweha amabyi kandi ije guhemba neza, ije gutekera abantu bayo. Imana Mana yacu turagushimye mu izina rya Yesu Kristo. Ngushimiye yuko waturinze mu bihe bikomeye bitandukanye twagiye tunyuramo, indwara zaraje, bindi bibazo bikaza, ariko Uwiteka wabanye natwe uraturinda. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Wemeye ko twongera kubonana na mwene data umukozi wawe. Mana ndabigushimiye. Sopere voshise fondre. Mana data wa twese, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uyu mwanya dusengera hano muri ubu butayu, tunyeganyesha imbaraga z'abadayimoni, tunyeganyesha imbaraga z'umwijima, dukubise hasi bitavuga Imana byose. Kukatika jina Yesu turanetraliza ubutware bw'ikuzimu. Nyemerera mwami icyo washatse ku bantu bawe. Mwami Imana bari cyo gikorwa uyu munsi nibimenye kaneko rote bosirije zitotaye nibimenyekane ko ari wowe Mana. Imbaraga z'Imana nizimanuke mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Umuriro wawe wake, umuriro w'umwuka wera wakirangaha, bimenyekane gukora kwawe kugaragarira aha hantu. Abantu bose mwami bagiye gukurikira ubu butumwa bugiye gutambuka bazahindurwe nabwo, bazabashe kumva icyo uvuganye nabo mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Iki kibuga turagisengeye, abamarayika b'ijuru bakigote, ubutware bwo mu ijuru buzenguruka ahantu, gukora kw'Imana kugaragarira aha hantu uyu munsi wa none. Nabaritswe ahubwo izina ryawe aba ryo rihabwa icyubahiro. Abababaye bose ubagereho ubuhanganishe, ugere ku muntu wese ufite kwiringira no kugutegereza, umwiyereke mu buryo budasanzwe, bimenyekane ko nta yindi Mana iba itari wowe mu isi no mu ijuru. Urakoze, turagushimye. Byose ubikore kwibasha mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Karibu umukozi w'Imana no gutambutsa iby'Imana. Nta wundi urugi twarukinguye kandi twamaze no gusenga. Tukimara gusenga rero n'Imana yadukinguriye. Ni karibu. Amazina ni Claude Habimana, niyo mazina yanjye. Itorero na ADEPR Gasagara. Ndi umugabo w'abana 4 n'umugore umwe, twasezeranye muri leta. Imana ishimwe. Hanyuma ndi umuvugabutumwa. Imana ishimwe, maze kuzenguruka isengero zirenga 41 muri ADEPR. Ibindi Yesu naduhana umugisha. Amen. Dushimiye Yesu ko duhuye tuvuga ineza n'ibitangaza by'Imana. Imana ishimwe ko uyu munsi yamaye ubutumwa yamaye muri kububona no guteka. Imana ishimwe, ngiye gutangira ntetse. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko ari umukozi w'umuhanga. Imana idasaza idahindagurika nk'abana b'abantu. Dushimiye umwami ko yamaye ubutumwa bwo guteka no gucana, kwije gucanira abantu bayo. Imana ishimwe, ije gucanira abantu bayo. Imana nishimwe.
ije gutekera abantu bayo. Imana nishimwe ko ari umukozi w'umuhanga. Ubutumwa Imana ijya kubuma yarambwiye ngo mbwira abantu bayo batindanye nayo, bitondeye amategeko yayo, bakemera bagasuzugurwa ko igihe kigeze ngo ibatekere. Yarambwira ngo nzabikore ku mugaragaro, bose babirebesha amaso yabo. Imana ishimwe. Aba ni abantu b'Imana bagiye gutekerwa. Laissez essentiel de beau sens nekire. Bibutse ko tugiye guteka kandi turateka ibisheshe by'amase y'inka. Imana ishimwe. Nibyo biryo tugiye guteka. Ibiryo Imana yateguriye abantu bayo bitondeye amategeko yayo. Mbibutse ko ibyo ndi kuvuga biba muri Ezekiel ibice 4 umurongo wa 15 tangira 15 urahita ubibona ibindi gukora. Imana ishimwe. Imana ni nziza. Imubu butumwa yarambwiye ngo mbwira abantu kije kubatekera. Abantu bahuye n'ibibazo bikomeye, abantu bize bakabura akazi igihe niki. Irambwira ngo mbabwire ko igihe ari iki, batereye imisozi bakirinda ibyaha n'ibisa nabyo. Mbibutse ko abari abantu birinze ibyaha n'ibisa nabyo, aribo abantu Imana ije gutekera. Babaye mu misozi, bamaze igihe mu butayu basenga binginga Imana, bavuga neza n'ibitangaza by'umugabo bita Yesu, umugabo utavogerwa utajya umenyerwa. Imana ishimwe. Mugabo twamenye tumaze ku topi erasi kontayibini zomen. Imana ishimwe. Imana irambwira ngo ije gutekera abantu bayo. Hari abantu bamaze igihe bari mu butayu bw'uburwayi, hari abantu bamaze igihe bari mu butayu bwo kubura akazi, hari abantu bamaze igihe bafite ubutayu bw'agahinda kenshi, bagiye baterwa n'imiryango yabo, hari ababaye ibicibwa mu miryango. Irambwira ngo ije kubatekera. Mbibutse ko arabo n'abantu batindanye n'Imana, desi kontabine sai. Abo n'abantu bavugana nayo, bagendana nayo, basuzuguwe mu n'imiryango, irabange bahora gusenga. Abo nibo bantu bagiye gutekerwa. Imana ishimwe. Irambwira ngo nze mbwira abantu ku musozi nk'uyu, mbabwire ko Imana ije kureba abantu bayikoreye by'ukuri. Uyu ari umwaka w'ibisubizo ku buzima bw'abantu bakoreye Imana neza. Ukaba umwaka w'ibibazo ku bantu basenze nabi, basenze babivangavanga. Uyu ni umwaka w'ibibazo ku bantu basenze babivangavanga. Ni umwaka w'umugisha ku bantu basenze bagatindana n'Imana. Imana irambwira ngo nzabacanire umuriro. Irambwira ngo uyu ni umuriro bacaniye kandi bigiye kumenyekana. Imana ishimwe. Talasi ede asesamane kwa. Imana ni nziza. Kandi irambwira ngo aya ni amaraso yayo, aya ni amaraso yayo agiye kubarengera, aya ni amaraso yakiza uburwayi, aya ni amaraso yahumura impumyi. Imana ishimwe. Irambwira ngo ije gutekera abantu bayo. Irambwira ngo nzabikore gutya. Imana ishimwe ko ari Imana igizwe n'impuhwe n'urukundo no guca bugufi. Ihera y'amahoro irambwira ngo ibyigiye kubikorera ku mugaragaro, bimenyekane ko mwasenze, abantu mwasuzuguwe ku musozi, mwasuzuguwe muri iyi si ya rurema, abasuzuguwe ba mu bihugu bitandukanye, ariko ukabana n'Imana ugatindana na Yesu. Imana iravuze ngo iraguteke. Esha alas ede asante. Imana ishimwe. Irambwira ngo humura, Imana niyo yaguhamagaye kandi guha umurimo wayo. Yambwiye ngo igihe kirageze ngo itekere abantu bayo desi antaposanse. Imana ishimwe. Turashimira umwami ko ari umukozi w'umuhanga. Kandi irambwira ngo ibaza n'imamba nikivuze. Irambwiye ngo kandi bikoze ku mugaragaro mu muryango, mwaraciwe muri bicibwa. Imana irabikoze. Imana ishimwe. Irambwira ngo ariko abayegereye bakemera kubana nayo, bagaterera imisozi, bakamanuka ibikombe, bagasengera abarwayi, bagasendera indushi, bagafasha imfubyi n'abapfakazi. Rabi Asai irambwiye ngo irabatekeye. Irambwira ngo abantu bitondeye amategeko y'Imana bakemera bagatukwa, batitaye kuba batukwa n'abagabo babo, batitaye kuba batukwa n'abago alesi enebosanse, batukwa n'abagore babo. Imana ishimwe. Bakitondera amategeko y'Imana, imiryango ikabanga, ndetse bakaba barucibwa, akaba nta bukwe bataha, bakaba umuryango batavugwa, bavugwa ko ari ibigoryi batagira ubwenge badatekereza. Imana irambwira ngo irabatekeye. Iravuze ngo uyu ni umwaka wo gutekera abantu bayo, nikivuganye nanjye. Sha alas rebo sanse. Irambwira ngo kandi itekesheje ibisheshe by'amase y'inka. Ibu nibwo buryo yambwiye. Irambwira ngo nzayazane. Imana ishimwe. Kandi Imana nihimbazwe ko ari Imana y'amahoro. Irambwira ngo kandi iratetse, ibatekeye ibiryo birimo n'ibirungo. Imana ishimwe. Ibi ni ibiryo birimo n'ibirungo ndetse bikabamo n'umunyu. Mbibutse ko iyo umunyu kayutse nta mbaraga uba ugifite. Imana ishimwe. Iyo umunyu utarimo ntago biryoha. Mbibutse ko umunyu ukayutse, umaze gukayuka ntago wasenga ngo bikunde, nta nubwo wavuga Imana ngo bikunde. Biba bisaba ngo ubufitemo n'umunyu. Imana ishimwe. Imana irambwira ngo kandi iratebutse abo bantu bayo batindanye nayo, abirabagendereye. Hari abo yabwiye guha amazu, igiye guha amazu batindanye nayo. Hari abo yabwiye ibipangu, hari ababwiye amamodoka igiye kubibaha, ariko irambwira ngo ibyo ntibizabagushe. Irambwira ngo nubwo igiye kubitanga ikabibatekeye ariko ntibizabagushe.
rado seketa bosansi, irambwira ngo ni Imana yica kandi gakiza, irambwira ngo nzabikore ku mugaragaro, nibwo buryo mubonye ndi kubikora. Imana ishimwe. Irambwira ngo kandi byirabikoze, bigiye kumenyekana ko ari Imana. Mbibutse ko ibi ni ibisheshe by'amase y'inka. Imana ishimwe n'ibyo itetse ikoresheje, ni ijambo riri muri Hezekiya ibice 4 umurongo wa 15 niho uri bubisome ubu butumwa. Imana ishimwe. Irambwira ngo ibyirabikoze ku mugaragaro, abantu bagiye kumenya basenze, kandi abantu basenze neza bagiye kubahwa. Shedasi kote bosanse nikita. Imana ishimwe. Irambwira ngo abantu basenze neza nibigiye guha ijambo mu sengero. Irambwira ngo abo bantu basenze bagatindana n'Imana, bagatukwa, bagaseba, ndetse bakaba barucibwa mu miryango, abo nibihaye ijambo mu sengero. Abantu yatoreje mu ishyamba, abo bantu bito dosego dabisanto de kire. Irambwira ngo ni Imana ibivuze kandi irabikoze ku mugaragaro, ku musozi batuye biramenyekana. Imana ishimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Ezekiyeli ibice ni 4. Ezekiyeli ibice 4, turatangirira ku murongo wa 15. Turahera ku murongo wa 15, ibice ni 4. Turahera ku murongo wa 15, ni page 776. Ezekiyeli, igitabo cya Ezekiyeli. Imana ishimwe. Umuhanuzi Ezekiyeli, igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 4. Turahera ku murongo wa 15, turawumanuka tugere ku wa 16. Haravuze ngo maze arambwira ati dore amabyi y'abantu nyagukuyeho, nguhaye ibisheshe by'amase y'inka, uzaba ari byo utekesha ibyo kurya byawe. Imana ishimwe. 16 aravuze ngo arongera arambwira ati mwana w'umuntu, dore umutsima ni uwo urusha niwo rushingikirizo rw'ab'i Yerusalemu, ngiye kugukuraho. Bazarya ibyo kurya bagenewe bahagaritse umutima, kandi bazanywa amazi bagenewe bashishwa 17. Uko niko bazabura ibyo kurya n'amazi, bose bazasoberwa babe ubutarutana, babe abayuku bazize igicumuro cyabo. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko ryari ijambo ry'Imana twariho twumva muri Ezekiyeli, igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, uburyo Imana yamubwiye ikamubwira ngo nagiye, yabanje kumubwira ukomeje ugasoma, yabanje aramubwira ngo nateka akoresheje amabyi. Abwira Imana ngo ntago yabifatisha intoki ze, ngo ntago ibyo amabyi yatubangisha intoki ze. Arangije ageze hepfo iramubwira ngo noneho rero genda ubatekere ibiryo ukoresheje ibisheshe by'amase y'inka. Iramubwira ngo kandi uzabitekeshe ibyo bisheshe by'amase y'inka ubibagaburira ibiryo byabo. Imana ishimwe. Abo ni abantu b'Imana abatekewe ibi biryo. Mana tosigo de bosanse. Mbibutse ko ubuhanuzi bwumvwa n'umuntu wasomye Bibiliya cyane, ndetse akamenya nyine icyo bishatse kuvuga. Ariko turashimira Yesu ko ari umukozi w'umuhanga. Imana mu butumwa yarambwiye ngo ije gutekera abantu b'Imana. Ndayibaza ngo uje gutekera abantu, kirambwira ngo hari abaganga ije gutekera, kandi hari abaganga ije kwirukana. Ibyo bintu niko Imana yavuganye nanjye. Irambwira ngo hari abitekeye babaganga ije kwirukana, hari abo aganga ije gutekera basenze. Irambwira inyinjiza mu barimu, irambwira ngo injira mu barimu, irambwira ngo mu barimu bakorera leta hari abagiye kwirukanwa mu murimo, hari abo Imana ije gutekera nabo bakarya. Lese elabo etosa kontazomene. Irambwira ngo yinjiye mu bacuruzi, hari abacuruzi yambuye ibyo bari bafite, igiye guha idesai, ihaye abasenze neza, igiye guha ubucuruzi basenze neza. Ndayibaza ngo Mana ibyo bimbwira iki? Irambwira ngo kandi ibyo bintu uzabikore mu bimenyetso, babirebeshe amaso yabo, isi yose birebeshe amaso. Sado basi. Irambwira ngo harabanije kubyambura ibiha abantu basenze neza. Irambwira ndayibaza ngo niki gituma ibyo bikoze? Irambwira ngo abantu basuzuguye Imana, barangije gusuzugura Imana, bamaze kugera, bamaze kubona amamodoka, bamaze kubona amavatiri, babonye amamoto, bavuga ngo Imana siyo yayibahaye. Kandi ibyo yavuganye nabo imaze kwibaha bagira umurengwe, bajya mu businzi n'ubusambanyi. Irambwira ngo none abi birabibatse, ije gutekera alasi arabona abantu bayo basuzuguwe, ariko bitondeye amategeko y'Imana, barangiza bakirinda ibyaha nibisa nabyo.
abo bantu b'Imana rero yambwengije kubatekera, kandi yambwenga irahagurutse ihagurukanye uburakari bwinshi bwo kuza guhana abantu banze kubana n'Imana, byo kuza guhana abanyabyaha arabi eresai. Ariko irambwira ngo abantu bayo ije kubatekera. Imana ishimwe. Irambwira ibikoze ku mugaragaro ku musozi nk'uyu bigiye kumenyekana muri iki gihugu, abantu basenze neza bagiye guhabwa agaciro. Irambwira ngo igeze mu ngero zose, iresi enebosanse igeze mu nzego zose, rezo mene konta ibini sanse. Irambwira ngo hari abantu igiye kwirukana bakoraga umurimo mwabonaga bari bikomangoma, abantu bari bakomeye, mwabonaga rwose ako kazi batakavamo, bacuruzaga bikagenda, bacuruzaga amamiliyoni menshi, kandi irabambwira ngo iboherejemo igihombo kishi. Ala serebo sanse, abacuruzi irambwira ngo yoherejemo igihombo kinini kugira ngo babivemo ishiremo abana bayo. Niko yavuganye nanjye. Irambwira ngo abana bayo nze mbatekere bimenyekane ko ari Imana. Ala si enebo sanse. Irambwira ngo kandi irabacaniye, kandi irabamurikiye ku manywa na nijoro. Se erabone ibate de 650 bone. Irambwira ngo uyu murongo nze ngusome Ezekiel ibice 4 murongo wa 15 havuze ngo maze arambwira ngo dore amabyi y'abantu nyagukuyeho nguhaye ibishe by'amase y'inka, uzaba ari byo utekesha ibyo kurya byawe. Mana ishimwe. Ibi byo kurya yabwirwaga ni ibyo kurya by'umuntu wasenze, watindanye n'Imana, witondeye amategeko y'Imana, yarangiza agasuzugurwa, akemera agatukwa, ariko akavuga ngo nzabana n'Imana, akirinda gusambana. Bakamuha amafaranga ngo ajye gusambana, akavuga ngo jye sinzasambana, akavuga ngo jye nzabana n'Imana. Shageda bose kontayibini. Mana ishimwe. Bakamuha amafaranga akamubwira ngo kora ibi ubeshye ushyiremo n'amanyanga, akavuga ngo ariko mwaka kazi nkora sinzigera mbeshya. Abo nibo bana Imana ije gutabara ku musozi nk'uyu mu gihugu nk'iki. Kandi yambwiye ngo iratambutse, iranyeganyeje. Abantu bose bita ko bakomeye, abacuruzi bita ko bakomeye, nta rukundo bagizemo uburyarya bwishi. Sha de sanse kine. Niyo mpamvu bibambuye. Irambwira ngo bagize uburyarya bwishi, ntibigeze bafasha imfubyi, ntago bigeze bafasha abapfakazi. Irambwira ngo ibitambutse igiye kubiha insuzugurwa. Mwabonaga zirirwa mu mashyamba zisenga, zirirwaga zirira bavuga ngo aba barasaze. Abo nibo bana Imana igiye guha ubushobozi, igiye guha ayo mafaranga, igiye kuyabaka. Yambwiye ngo kandi abo banira batekeye. Imana ishimwe. Irambwiye ngo itekeye indushyi zabo la sisanso adopanse, abantu bitwa indushyi kuko abasenga muri imisi babita indushyi. Imana yambwiye ngo abo rero batekeye. Imana ishimwe kandi umukozi w'umuhanga. Imana ni nziza kandi ije kugirira neza abantu bayo bitondeye amategeko yayo, abantu bakirinda ibyaha, bakemera bakabana n'Imana. Ijambo ry'Imana ragera tubwiza buri 91 nguba mu bwisho bwisumba byose, azama mu gicucu cyishobora byose, ngo ndabwira Uwitekanira ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira. Imana yanjye niringira ko kariza gukiza ikigwe cy'umugiga na mugiga ngirimbura. Abandi ibihumbi bazagwa iruhande rwawe, abandi inzovu bazagwa iburyo bwawe. Ashagire bo sansonikire. Ariko ngo uzabirebesha amaso yo gusa, igihe kirageze rero ngo abantu basenze neza batasengereye. Hari abantu baba barasenze ariko barasengereye. Mvuza abantu basenze batasengereye. Imana ishimwe. Igihe cyabo kirageze ngo Imana ibagirire neza. Igihe nikinga abantu ibagirire neza, ibatabare we gukure ku musozi utuyeho wabaye ruvumwa ndetse wabaye igicibwa. Abantu baragusetse cyane, baravangura umusazi kandi uri pesego sanse. Bavuga ko uri umusazi ariko wasengera abarwayi bagakira, ariko bakava kuri imburamukoro. Imana iravuze ngo iraguhagurukije, kandi mu gihe nk'iki kigoye iragutekeye desere bo sanse ne bo sanse, kandi igutekeye ibiryo birimo n'umunyu kugira ngo utazakayuka. Imana ishimwe. Iravuze ngo igutekeye ibiryo birimo n'umunyu kugira ngo utazigera ukayuka. Turashima uyu mwami kari umukozi w'umuhanga, ari Imana itari bisura cyangwa uburanga. Yaguhamagaye niyo kwizerwa. Humura, guma ku musozi usenga Imana, winginga Imana. Imana igiye kubidoshere sana, igiye kutambuka mu byawe kandi igiye kubikorera kwibahisha. Irambwira ngo rero kandi biramenyekanye ko itekeye abarwayi aleseregine bon sansonikire. Irambwira ngo itekeye abarwayi bagize kwizera, abarwayi bagize kwizera, barangiza bavuga ngo twe ntituzajya mu bapfumu. Niko Imana yavuganye nanjye. Ntabwo tuzigera tujya mu bapfumu, dutegereje ko Yesu adutabara. Hari abantu ngo bagize kwizera nk'akabuto ka sinapu. Iyo Bibiri tubwira kiratubwira ngo ugize kwizera nk'akabuto ka sinapu wabibwira umusozi ngimuka. Imana ishimwe. Imana yambwiye ngo birabatekeye. Imana ishimwe. Yambwiye ngo irabatekeye. Biramenyekanye ko ari Imana yavuganye nabo, irabakijije. Hari abantu barwaye kanseri, barwara imitima, barwara ibihaha, barwara imyijima, barwara imitwe idakira. Se erebo sanse. Yambwiye ngo irabatekeye. Imana ishimwe. Irambwiye ngo irabatekeye kandi ishizemo n'umunyu kugira ngo batazakayuka. Imana ishimwe. Umunyu mbibutse kutera imbaraga. Umunyu utarimo wakayuka. Ibiryo bitagira umunyu ntago bikuryohera. Imana ishimwe. Lesere bo sansonekire. Imana ni nziza kandi izatugirira neza. Imana yambwiye ngo bene abibagiriye neza.
yambwiye ku basore bagiye gukoresha ubukwe cyangwa bagiye gukoresha mariage, irambwira ngo abo ngabo bategereje ntibiyandurishe iby'isi, nibiyandurisha iby'isi, igihe niki cyo kubikora. Imana ishimwe. Yambwiye ku bakobwa, irambwira ngo yewe mukobwa we wategereje ukamara imyaka 10, 30, 40 uhanurirwa ubuhanuzi, igihe kirageze ngo ibikorere kwibahisha. Imana iravuze ngo iragutekeye. Imana ishimwe. Yambwiye ngo irabatekeye. Bene abo bantu batindanye n'Imana barangiza bakitondera amategeko y'Imana, bakemera bagatukwa ku misozi batuye, ukagira imyaka 40 uri umukobwa shede sara bosanse na dope konta yomene nta avance watanze. Imana yambwiye ngo iragutekeye. Asa alazemene, ugasuzugurwa kandi utarakora kowe n'abasore n'abagabo babapfapfa muri iyi minsi, ukitonda ukavuga ngo Mana ndayitegereje ndayirindiriye. Yavuze ngo iragutekeye. Ntikivuze, iravuze ngo iragutekeye kandi ikoresheje ibisheshe by'amase y'inka. Imana ishimwe. Iragutekeye kandi ishizemo n'umunyu kugira ngo utazakayuka. Imana ishimwe. Imana ishimwe ko ari umukozi w'umuhanga, kandi iyi Mana izatugirira neza, izaturinde kugwisesarura ritaragera. Imana irambwira ngo kandi buraniye abantu bayo, iburaniye abantu bayo mu manza bagiye bari kuburana muri iyi minsi. Abantu b'Imana bari kuburana imanza, ariko Imana yambwiye ngo igiye kuburanira abantu bayo. Yambwiye ngo abo bantu bayira batekeye. Imana ishimwe. Kandi yambwiye ngo igiye kubasetsa. Imana ishimwe. Tuye gusomana Zaburi 35, Zaburi, igitabo cya Zaburi 35. Kumva icyo data avuganye natwe muri iryo jambo ry'Imana, page 536. Zaburi 35 haravuze ngo Uwiteka burana abamburanya, Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya, ingabo none intini uhagurukire kuntabara, kandi ushingurira icumu mu ntagara wimira bangenza. Ubwira umutima wanjye uti nige gakiza kawe. Abashaka ubugingo bwanjye bamware, bagire igisuzuguriro. Abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwa ipfunwe, babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi marayika w'Uwiteka abirukane. 6 inzira yabo ibe umwijima n'ubunyereri, kandi marayika w'Uwiteka abagenze, kuko bantegeye ikigoyi cy'ubushya ubugingo bwanjye ubushya. Kurimbuka kumutungure ikigoyi yanteze, abe ari we gifata ubwe akigwemo arimbuke. Imana ishimwe. Nibwo umutima wanjye uzishimira Uwiteka, uzishimira agakiza ke. Amagufwa yanjye yose azavuga ati Uwiteka ninde uhwanye nawe. Imana ishimwe. Ni ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Imana nituburanire. Imana yambwiye ngo ije kuburanira abantu bayo, ije kuburanira imfubyi n'abapfakazi ku misozi batuyeho. Barakuriganyije, bakuriganya ibyawe, ariko iravuze ngo ije kukuburanira. Niko yavuganye nanjye. Yambwiye ngo nubwo baguteze iki gishywa ngo upfe, ariko iravuze ngo humura. Iravuze ngo n'Imana ije kukuburanira wowe ubwawe, aho utakwiburanira. Iratambutse desanse mu muryango, barakwanze ndetse baranaguca ndetse bakunyaga n'ibyawe. Iravuze ngo irakuburaniye. Niko ivuganye nanjye. Yambwiye ngo iragutekeye. Imana ishimwe. Kandi yambwiye ngo iragutekeye iko de la sinegune benesanse rabirado ansai rabirozo menesanse rabirozo menkonta. Imana ishimwe. Irambwiye ngo irakuburaniye ku musozi utuyeho. Biramenyekanye ko wasenze, watindanye n'Imana. Kandi irambwiye ngo ikimenyetso cy'uko wasenze bigiye kumenyekana aho utuye. Imana ishimwe. Irambwira ngo irakuburaniye nta ruhare ubigizemo. Eneseginebo asisiwa. Yambwiye ngo hari abantu benshi barenganyijwe muri iki gihugu. Niyo mpamvu itambutse ku bantu bayo, niyo mpamvu ije kubikorera kwibahisha kugira ngo bimenyekane. Kandi yambwiye ngo mbabwire ko ibatekeye. Imana ishimwe. Irambwiye ngo irabidasi kitando zope kota la zomene sai la lazo akitabone sanse. Imana ishimwe. Iravuze ngo irabatekeye. Imana ishimwe ko ari Imana itagibura uko ibigenza ngo byemere. Imana idasaza idahemuka. Iratubwiye ngo nituburanire. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Zaburi 35 havuze ngo Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya, ingabo none nini uhagurukira kuntabara, unshingurira icumu mu ntagara wimira bangenza. Ubwira umutima wanjye uti nige gakiza kawe. Abashaka ubugingo bwanjye bamware, bagira igisuzuguriro. Abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwa ipfunwe, babe nk'umurama utumurwa n'umuyaga, kandi marayika w'Uwiteka abirukane. Inzira yabo ibe umwijima n'ubunyereri, kandi marayika w'Uwiteka abagenze, kuko abantegeye ikigoyi kubushya badafite impamvu, kandi badafite impamvu bateze ubugingo bwanjye ubushya. Kurimbuka kumutungure ikigoyi
yanteze abe ari we gifata ubwe. Imana ishimwe ko umukozi w'umuhanga. Ikigoyi baguteze kiba ari we gifata, niko Imana avuganye nanjye. Ikigoyi baguteze wowe nikigufashe gifasha uwagiteze, niko Imana ivuze. Irambwiye ngo humura, wabaye igisuzuguriro ku musozi ariko igiye kukurengera, kandi yambwiye ngo iragutekeye. Imana ishimwe ko ari Imana idahemuka, ari Imana itareba isura cyangwa uburanga, uwaremye ikirere kitagira inkingi, akarema ishishi n'inzukira, la sidegonda zomene sanse. Imana ishimwe. Uwo mugabo aje kukurengera bitegeso, uwo mugabo aje kukurengera batabishaka. Rebesa babishaka batabishaka, Imana ije kukurengera kuko watindanye nayo. Desi enebo sanse. Kandi irambwira ngo arabe senekire bon, irambwira ngo abantu batindanye n'Imana uno mwaka bisubizo ku buzima bwabo, ariko abiyo bagize bakiyoberanya mu nzu y'Imana bakaba inkozi z'ibibi. Shegenebo atando desi irabanitse. Irambwiye ngo irabanitse kandi izanye inkoni yo kubakubita, niko yavuganye nanjye. Yambwiye ngo abana bayo abirabarengeye kandi bagiriye neza, biramenyekanye, irabatekeye. Imana ishimwe ko ari Imana igizwe n'impuhwe n'urukundo no guca bugufi. Imana nuyikomezaho izabana nawe, niwirinda ibyaha n'ibisa nabyo, ugakomeza urugendo rwo gukorera Imana. Gukorera Imana mbibutse ko bitoroshye, birya abarambije abarambiye batashye, kandi gukorera Imana bisaba kwiyanga, ukagira ibintu uhara. Bibiri iratubwira ngo nukwiyanga ukanga ubuzima bwawe, ndetse ukagera ku rwego bavuga ngo iyo yarasaze nta bwenge agira. Bibutse ko ibyo na Yesu baramubwira umwana w'Imana, baramubwira ngo uyu Yesu asenga imyuka y'abadayimoni, ngo asenga imyuka bene Bezebuli, ngo nagasenga Imana, ariko yasengera mu myizakira bavuga ngo uyu muntu asenga Imana. Imana ishimwe. Uyu Yesu wabambishije, wa mugabo we wa mukobwa we, garukiraho nawe Yesu agutekere. Serebo sanse. Imana ishimwe ko Imana ije gutekera abantu bayo. Hari abantu batindanye na Yesu barangiza do andese mene konta yimini. Imana ishimwe. Dushimiye umwami, dushimiye umugabo ujya ugukiza urwaye ugeze gupfa, yarangiza akakurengera nta kiguzi. Waragiye Kanombe byaranze, waragiye Siyasika byaranze, waragiye Ruwa Faisal byaranze, ariko Imana y'amahoro ikagukiza kugira ngo imenyekane icyubahiro ari cyo mwe yawe mu ijuru. Imana ishimwe. Waremye iki kirere kitagira inkingi, akaremera izuba riri kuva, nuwo kwizerwa. Dushimiye umwami w'amahoro waremye ikirere nta nkingi. Turavuze ngo Imana ishimwe. Kandi dollar bcc kenta yimini labi enoze mene sai. Iki ni igihe cy'abantu batindanye na Yesu, barangiza bakemera gutukwa, bakemera kuharwa, bakemera gukubitwa, bakemera kuzira Imana, bagenda mu nzira bakabatuka, aho bagenda barabavuma. Ariko turashimira Imana yabavumuye. Asante. Turashimira Imana ibavumura. Abantu babavuma babahora kuvuga Imana, ariko ngo bazabahora kuvuga Imana, ariko ngo muzakomere ko ijambo ryo rivuga. Muzakomere mukomeze n'abandi, kuko saga ari twe bitangiriyeho, abakera nibo byabayeho. Mbibutse ko bayeho nibo bagiye babafungira mu bibugu, barabafunga babafungira mu mazi, bamwe babaca ibihanga, bamufungira mu bibugu. Yohana rabere serekire bamaze kumufunga, bamufungiye mu mazi, ibibugu ngo bikamurya. Bimaze kumurya rero, ngo amaraso ye niyo yatonyangaga yandikisha ku bikoma, bimanuka ku bibabi, akajyandika ubutumwa bwa Laodikiya. Imana ishimwe. Zota la sekwa rabire zomenisan. Arangije ubutumwa akabwohereza Laodikiya akoresheje ibikoma, ibikoma akabyandikaho akoresheje amaraso ye, bikagenda bikamanuka mu mazi, abantu bakabona ubutumwa gutyo. Desere bosanse. Ugiye mu byashuwe wabibona. Dushimiye umwami kandi umukozi w'umuhanga. Daniel ari ku kirwa cy'Ipatimo igihe bamuhigaga ngo bamwice, arangije adarasa, ararira cyane, araboroga, aririra Imana. Nawe komera muntu ukorera Imana ubirimo utabivanze, ukorera Imana nk'umuntu uzapfa ejo, kandi wirinde ibyaha n'ibisa nabyo. Ni wirinde ibyaha, Imana izakoresha iby'ubutwari. Ni wirinde ibyaha, n'umugisha uzaba uri kuraga mu bana bawe. Sha santo genebo. Mbibutse ko Bibiliya iravuga ngo nzahora abana gukiranirwa kwa basi. Muri iyi minsi muri guteza abana banyakaga. Imana ishimwe. Sire bon sens nekire. Mugateza uburwayi budakira ku bana banyu, mwarangiza mukavuga ngo Mana uri hehe, kandi ugukizwa byarakunaniye. Ashe de sens. Irambwiye ngo ije kuguheha nkweha mabyi, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Ije guheha nkweha mabyi, kandi ije guhemba neza, ije gutekera abantu bayi. Imana ishimwe. Ije gutekera abantu batindanye nayo, barangiza bakemera bagasuzugurwa, bagatukwa ku misozi batuyeho. Asegontanse. Mwibutse ko Imana rero yaguhamagaye, nta guhamagawe n'abantu. Korera Imana kuko niyo yaguhamagaye, nta guhamagawe n'abantu. Hara mu rusengero uba nta guhamagawe n'abantu, wahamagawe n'Imana. Mwibutse ko wahamagawe n'abantu utamara n'umunsi umwe, nta nubwo wa berasere bon sens. Mwibutse ko utanaramuka. Imana ishimwe. Imana igizwe n'impuhwe n'urukundo no guca bugufi. Dushimiye umwami ugizwe n'impuhwe n'urukundo no guca bugufi. Dushimiye Yesu. Katwongeye dusomera irindi jambo rimwe, impunde dusenga n'Imana. Kandi abantu n'ukuri
bagarukiraho. Yesu abagirire neza, Imana ishimwe. Turasoma Yesaya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya kurikirana na Yeremiya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya 55, Yesaya 55. Titire yayo iravuze ngo agakiza k'ubuntu gaturuka ku Mana. Niko titire yayo ivuze, Imana ishimwe. Ngo agakiza k'ubuntu gaturuka ku Mana. Yesaya 55 page 702. Agakiza k'ubuntu gaturuka ku Mana, niko titire ivuze. Bo murongo wa 6 haravuze ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, ni mu mwambaza akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa reka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe. Agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Erega ibyo mwibwira si byo nge nibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Nkuko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu. Nibyo mwibwira bisumba ibyo mwibwira. Twakira ijambo ry'Imana. Yesaya aratubwiye ngo ndushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, tumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ibyo arimo, agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe. Ngo agarukire Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Kandi nugarukira Imana izagutekera. Eresai wa mubyeyi, wa mugore we, wa muskobwa we, wa musore we, wa mugabo we, nugarukira Imana nawe izagutekera. Kandi izagutekera ibi biryo, nirangiza kugutekera igushiriramo n'umunyu kugira ngo udakayuka. Imana ishimwe. Iravuze ngo shaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa. Bivuze iki? Bivuze ngo hari igihe uzashaka Uwiteka ntibishoboka. Hari igihe uzashaka no gusengera umubure. Waranze kwiga kwisengera, umushakishe umubure, numuhamagara kubwira ati sinyisenga. Nanjye byarananiye ibyanjye, ndi dese kontayi bini sans. Imana ishimwe. Birasaba ngo wowe uvome wowe ubwawe ku giti cyawe, we muntu nyumva kuri isi. Nuyivomere wowe ku alesai, igihe cyo kugotwa kitaragera. Numara kuvoma uvome wuzuze, kandi igihe cyo kugotwa kitara ari igihe kigiye kugera ntubona aho uvomera. Imana ishimwe. Imana ijya kumbwira ibi bintu, yarambwiye ngo uzabwire abantu ko ari igihe kigiye kugera. Washaka na Bibiliya nk'iyo ukayibura. Imana ishimwe. Washaka no gusengera ukamubura, washaka umuhanuzi ukamubura, washaka umudiyakoni ukamubura, washaka umupasiteri ukamubura, washaka mwarimu ukamubura. Bikaba ngombwa ko ari we ku giti cyawe n'Imana yaremye ijuru n'isi. Enese ko tabo sansenekia. Imana irambwira ngo ije gucutsa abantu bamenyere ngo sengera sengera sengera. Imana ije gucutsa, niko yavuganye nanjye. Imana ishimwe. Irambwira ngo voma amazi igihe cyo kugotwa kitaragera, kugira ngo arabire zontoke la zone comptable sai. Rabi etando adebishe kota zomen. Rabi antosaki tabanomeya. Rabi nozo antankina bon. Imana ishimwe. Ivomera amazi azakurengera mu gihe cyo kugotwa, kugira ngo Imana igukoreshe iby'ubutwari, kugira ngo wowe ubwawe n'Imana yawe wiyunge n'Imana ku byaha wakoze. Nurangiza kwiyunga n'ibya neserebi, Imana yanga icyaha n'igisa nacyo. Ikunda umuntu yaremye, ariko yanga ibyaha aho biva bikagera, kuko urayinukira. Urusaku rw'umunyabyaha yasenga, amasengesho na rusaku. Imana ishimwe. Amasengesho y'umunyabyaha n'urusaku ku Mana. Amasengesho y'umukiranutsi ni umubavu uhumura neza. Ante konda zomene sa. Uwo mubavu uhumura neza haranira kugira ngo amasengesho y'usenga Imana ijye yumva. Imana ishimwe. Kugira ngo Imana izigutekerera ate, kugira ngo Imana igukirize umwana urwaye imyaka 15, kugira ngo Imana igukirize umwana urwaye imyaka 10, 12, adose konta ibini Imana nde konta, kugira ngo Imana igukirize umwana urwaye imyaka 7, kugira ngo Imana igukirize umwana urwaye imyaka 3. Yararwaye nibyo kwari kugira ngo Imana ikubone. Imana iragushaka ngo uyikorere. Ararwara ugira ngo ubwo burwayi no kugira ngo wowe ukizwe wihane ibyaha byawe. Nentango lesene bonsa yimini. Imana ishimwe. Imana iragushaka ntikubone uri mu byaha, uri kwideserebo, kandi ije gutekera abantu bayo. Turashimira uyu mwami ko Kristo aje gutekera abantu batindanye na Yesu, barangiza bakitondera amategeko y'Imana. Dushimiye umwami w'amahoro, umugabo udasaza udahemuka. Imana ishimwe. Kandi desire sanso de quoi bon. Imana nizize zatugirira neza. Mbibutse ko Imana ije gutekera abantu. Imana ishimwe, kandi ikoresheje ibisheshe by'amase y'inka. Turashimira uyu mwami kari umukozi w'umuhanga. Imana ije gutekera abantu bayo, abantu basuzuguwe n'abantu bagasuzugurwa rwose. Igihe n'ikingwi batekere, kandi ikoresheje ibisheshe by'amase y'inka. Yambwiye irabacaniye, iri nitabaza iracanye, irabacaniye. Mugiye kujya mubona, kandi mugiye kugiye kubona dosiere sensible ibacaniye umuriro utazima. Imana ishimwe. Ibacaniye umuriro, ibacaniye umuriro. Imana ishimwe. Ibacaniye umuriro, mugiye kujya mubona, mugiye kubona byinshi. Niko Imana avuganye nanjye. Yambwiye ngo de cerebro sensible de bonne sens. Mbibutse ko Imana ije gupima ikoresheje umuriro. Mbibutse ko Imana ipima umuntu ikoresheje umuriro.
uyu muriro ubona Imana iza gupima ikoresheje umuriro. Imana ishimwe, iza gupima amasengesho usetse ko ikoresha umuriro, ije gupima buri muntu wese yaremye mu isi, ikoresha umuriro, ije gupima umuntu wese utuye iyi si. Kandi shetarasine bosanse, Imana ishimwe ko ije gupima. Mu bije gupima nawe urimo kandi ikoresha umuriro. Imana ishimwe, yavuze ngo ije gupima buri muntu wese ikoresheje umuriro. Kandi desene antabenesanse, iravuze ngo irabikoze biramenyekanye. Adize mene saire bon sanse ne kwa. Imana ishimwe, irambira ngo kandi abantu babirimo neza dese bagiye kuba nk'umubavu uhumurira abantu. Shedesa bagiye kuba rugenderwa ku musozi, abantu basenga neza bagiye kuba rugenderwa. Zome kontayizo pasi, kuko abantu bagiye gusengera abantu benshi. Imana yambwiye ngo uyu ni umuriro. Zesanse itanze imbaraga ku bantu bayo, kuko abantu basenga neza bagiye kuba rugenderwa, indwara zigiye kunanirana. Irambwira ngo abaganga bagiye kuvura byange asita toperomen. Imana igiye bavura kugira ngo bimenyekane ko ari Imana ibakijije, kugira ngo sekentabo sanse abantu basenga neza bagiye kuba rugenderwa. Imana ishimwe, wewe bigumemo ukomeze usenga ubane n'Imana, ugume mu butayi Imana yagushyizemo, igihe nikigera izagukoresha iby'ubutwari. Zesaire bon sanse oketabo na sanse. Imana ishimwe, Imana mu butumwa yarambwiye ngo sinemerewe kwambara umukandara nkonebeze. Irambwira ngo igihe cyo gutebeza nikigera izambwira. Irambwira ngo kandi irambwira ngo nimpamvu naguhaye ibiro 47. Irambwira ngo igihe cyo gutebeza ntago kiragera, cyari mu ishuri ryanjye, niko yavuganye nanjye. Irambwira ngo ugende ubwira abantu bari mu ishuri ryanjye rero kimwe nawe seko tabine zomene, ubabwire ko igihe kigeze ngo mbacanire. Ala sere bon sens nekire. Irambwira ngo igihe kirageze ngo ibacanire nabo de sere bon sens. Hanyuma ubane n'Imana, hanyuma wotane na Kristo. Ubane na Kristo kuko watindanye n'umwami. Tindana na Yesu, ngo utinde mu magambo n'amazimwe, utindane n'umugabo Yesu aza gucanire. Namara gucana mu nzu wawe hazabona, namara gucana umugabo we mwashwanye muzasubirana, namara gucana dosere konta umwana warwaye azakira. Imana ishimwe, namara gucana akazi wabuze uzakabona. Zosik enteposai lelemando de bose kwa do bas. Imana ishimwe, dushimiye umwami. Namara gucana uzabona ibyo wabuze, namara gucana ibyo byanyazwe n'abadayimoni uzabibona, niko Imana ivuze. Shedesa iravuze ngo namara gucana disisikwa. Imana ishimwe, Imana nimara kugucanira ibyo wabuze uzabibona. Imana izakugaruza ibyo byanyazwe n'abadayimoni. Hari ibyo byagiye binyagwa wagiye ucuruza urahomba, ariko igihe kirageze ngo Imana izi gucanire. C'était à la zomene sa, iravuze ngo iragucanira. Iravuze ngo iracanye kandi do pesine gonda sanse, kandi canye umuriro utazazima. Imana ishimwe, iragucaniye kugira ngo ubone. Zenembo sanse warumaze igihe utabona, iravuze ngo iragucaniye ku musozi utuyo bigiye kumenyekana ko wasenze ukabana n'Imana, kandi iragutekeye. Iravuze ngo iragutekeye kandi igiye ku desite tebo sanse. Imana ishimwe, turashimira umwami kari umukozi w'umuhanga, ari Imana itarabisura cyangwa uburanga, itaraba inzobe cyangwa ibikara. Dushimira Imana idahemuka, Imana idasaza, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Hezekiya ubwo Imana yamubwiye, irambwira ngo nagenda ateke ibisheshe by'amase y'inka asidebo, aba ari byo ateka. Imana ishimwe, ibi ni byo biryo rero abera b'Imana bagiye gutekerwa. Bibuke ko Hezekiya ari mu bahanuzi bakuru, ari mu bahanuzi bakunze kugendana n'Imana, ndetse ari mu bahanuzi basenze Imana, ari mu bahanuzi Imana agikoresha ibintu bikomeye, ari mu bahanuzi basuzuguwe cyane. Nutarasuzugurwa uzamenye kutabana n'Imana, rikaba gusuzugura ariko utinda n'umugabo bita Yesu. Nureba hejuru desai, nureba hariya hejuru ukareba uriya mugabo waremye ikirere nta nkingi, akarema injishe n'inzukira, akakibamba nta muntu ashizeho, nuwo kwizerwa. Sirebone, Imana iravuze ngo nuyizere uriya mugabo waremye ikirere kirimo ibicu binyuragurana mu bigenda binyuramo deserebo, utangira imvura igihe ashakiye azabana nawe. Ni atazokedebe radobe asa rabi menekire. Imana iravuze ngo iragutekeye uko byagenda kose, ibyo wabonaga bitakundaga iravuze ngo iragushyingije nubwo byari bigoye. Wadesa ubukwe bwawe bwapfuye igihe kinini, ariko iravuze ngo dibini sai ushingiwe ku musozi utuyeho biramenyekana, kuko watindanye na Yesu niwe yandurisha iby'isi. Seneboa rebenesance ukatopene kwa ukabana n'Imana. Wa ufite imyaka 50, wa ufite 40, wa ufite 45, wa ufite 60 uri umukobwa jetanse, iravuze ngo iragushingiye. Yambwiye ngo iragushingiye ufite imyaka 60, ufite 50, ufite 40, ufite deshaya gone sanse, iravuze ngo iragushingiye kandi biramenyekanye. Icyo yavuganye nawe iragikoze, irambwiye ngo iragutekeye nikivuze. Jene sarobe entendo de sai, iravuze ngo ni Imana ivuze ngo igeze mu nda ya, kandi kozemo operation. Imana ishimwe, Imana ishimwe kwitambagiye ku buzima bwawe, kandi koze ikintu gikomeye mu muryango uvukamo. Kandi Imana rose kota irambwiye ngo kandi yongeyemo umunyu, kuko umunyu urimo ntago kayuka. Imana ishimwe, yo umunyu urimo dese, mbibutse ko ibiryo birimo umunyu nibyo bikuryohera, ntago bikayura.
mbibutse ko ibiryo bitagira umunyu ntabwo biba biryoshye ubu ukayutse iyo ukayutse rero ntabwo deserebo sanse ntacyo waba ukimaze niko biri tubwira iyo ukayutse ntacyo uba ukimaze. Imana ishimwe ko yongeye imbaraga mu bantu bayo. Aba ni abantu yongereye imbaraga, igiye kongera guha imbaraga ikabagirira neza. Dushimiye Yesu ko ari umukozi w'umuhanga. Imana y'amahoro ibaha umugisha kandi bakomeze ibagirire neza. Aya ni amaraso ya Yesu, aya ni amaraso ya Yesu agiye gukiza, agiye kukurengera mu gihe nk'iki kigoye. Abantu bagusetse bakagusuzugura, imiryango ikakwanga, iravuze ngo amaraso ya Yesu aragukijije kandi amaraso ya Yesu arakurengeye. Imana ishimwe, Imana igukomeze kandi Imana ihabwe icyubahiro mu isi no mu ijuru. Shalom, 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 shalom. Urakoze cyane mukozi w'Imana isumba byose ku butumwa uduhaye cyangwa se utugejejeho. Ubutumwa navuga yuko bukomeye cyane. Ndagira ngo ntabwo ndi bukubaze byinshi ariko ndakubaza gato kuri ubu butumwa Imana yaguhaye ko igiye gutekera abantu bayo. Mu by'ukuri aya magambo nayasomye ndavuga ntese ko Imana yakagombye kuba igiye kudutekera ibiryo byiza ariko ibisheshe by'inka nkeka ko ari amase kandi n'ubundi niko bimeze naho ngaho nibyo bimenyetso wakoresheje. Aharaho ibyo biryo byaba ari ibiryo byiza ni ibiryo byiza, ni ibiryo byiza cyane. Ubundi twebwe turi mu isi dutegereje ibiryo by'amakaroni n'amafiriti ariko Bibiliya ivuga ibisheshe by'amase y'inka. Ibisheshe by'amase y'inka ni ibiryo byiza cyane Imana igiye gutekera abera bayo. N'abera bayo batindanye nayo. Imana ishimwe. Kubera iki haba harakoreshejwe imvugo nk'iyo ngiyo? Mu by'ukuri wenda ni urugero ugeze ahantu bakakubwira bati bagiye kugutekera ibisheshe by'inka, niba ari amase nzi yuko ntabwo twavuga ngo amena. Njya ahantu nahagize ikibazo cyane rero sinzi impamvu kandi n'abazadukurikira iki nkubajije benshi bazabyibazaho. Sinzi rero buriya umuntu Imana imuha ubutumwa iyo ibifite uko yabumuhaye ariko nagizeho ikibazo. Niko yabwiye Hezekiya. Ni Hezekiya aramubwira ngo agenda ndeka amasubiremo maze arambwira ati dore amabyi y'abantu nyagukuyeho. Bivuze ngo hari amabyi bari warasize Hezekiya. Nicyo bivuze ubundi ibi. Noneho bayamusize rero Imana iramubwira ngo amabyi y'abantu nyagukuyeho. Aba rero n'abantu amabyi y'abantu basizwe n'abantu. Imana ikwiha amabyi basizwe. Hari abantu batakoze ubukwe bamaze imyaka bategereje amabyi y'abantu yabakuyeho. Nicyo bishatse kuvuga. Ni ukuvuga ngo umaze igihe usenga uri ku musozi amabyi y'abantu yagukuyeho. Imana ishimwe. Waravuzwe cyane waruvugo amabyi y'abantu yagukuyeho. Wabuze akazi warizubura akazi amabyi y'abantu yagukuyeho. N'amabyi barasizwe n'abadayimoni. Sheta se konta y'ibinisari. Amabyi y'abantu yabakuyeho ibatekeye ibisheshe by'amase y'inka. Nibyo biryo batekeye. Imana ishimwe. N'ubuhanuzi bukomeye busaba gusoma Bibiliya ugasoma hereye hari ugasoma witubona icyo bivuze. Imana ishimwe. Yego murakoze cyane. Nta byinshi ndi buvuge kabone yuko ibintu byose Imana byumvwa n'abanyamwuka bari mu mwuka. Ushobora gusoma Bibiliya udafite mwuka wera ntusobanukirwe ariko iyo umwuka wera hari ibintu abantu babasha kubyumva neza. Umukozi w'Imana rero senga Imana kugira ngo abagiye gukurikira ubu butumwa buzabafashe kandi buzubake benshi bari barasenyutse bari bacitse intege bazasubizwemo imbaraga ku bw'ubu butumwa. Ni karibu no gusenga Imana. Mana turagushimiye witwa Imana, turagushimiye neza n'urukundo dukunze. Tugushimiye neza n'urukundo dukunze dutambutse izina ryawe. Turavuze ngo uri mwiza nkuko wavuganye na Hezekiya. Turavuze ngo uri Kristo bere maso ubugingo bwacu turaguhamagaye. Elasi kontaya bo santo da bozomene santo de kire. Imana dodazome kontabita parazona potans.
imana gideme nezo paya kitazo pase kontaibo sansi duhamagaye imana igihindura amateka mu isi no mwijuru kabimenyekane mwami kandi ubutumwa buzagere kuri beshi buhindura amateka nimumara kugera kuri beshi bazahindukire nimumara kugera kuri beshi bazabone iteka ryawe nimumara kugera kuri beshi bazabone kuri imana ni nezo tako asanto ado pase ni nebonezo menisa abantu batuye isi bazahindukire nibamara guhindukira batekereje one mesaye reka bimenyekane kuri imana urera de duhamagaye yera cyane turavuze ngo uri mwiza niko tuvuze nanda yazome konta zage na yataza bisa sakinemo talazopi ando pese konta imini imana ishimwe turagushimiye mwana kuko zibintu bikomeye kandi bimenyekane mu isi no mu ijuru urakoze kuri data utari data watu urakoze kuri ubwuga mukaba n'ubwijo urakoze ko warurikerana n'ubu ni kuri nta guhinduka yewe nyiri bihe muyobozi w'ikirenga duhamagaye imana nasaraba rabi rezomen rabi dotal urera turasenze mu izina ryo reka bimenyekane uhindura amateka y'abantu batindanye nayo baba mu butayu nene sansegi nambisa babaye mu butayu igihe kirekire bararira baraboroga bavuga izina ryo turabasenge uherere nona reka babone neza ya kandi ubagirire neza muri iki gihugu no hanze yacyo ujye muri Canada ujye mu Bufaransa ujye muri Australia ujye muri Amerika nene shazegene utanga amahoro abatayafite mu bihugu bitandukanye duhamagaye amahoro duhamagaye ubuzima reka bagubwe neza kandi bimenyekane kuri imana itambutse urakoze kuri data utari data reka bimenyekane kuri umukozi uteye ubwoba jera beresa redandagera basa rabi rezome rabi dosansi turavuze ngo rimwe zubere maso umugengo bwacu urakoze kuri imana kandi bikore kwibasha mu izina rye urakoze amen amen imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu.